kubabwira kuri uyu mwami wacu Yesu. Iyo ndi kumva izi nkuru za Yesu Kristo no kuntu yabambwa ku musaraba no kuntu yatumiswa amacumu n'imisumari yajonzwe, Imana yacu ishimwe cyane. Ibi bintu bimpa imbaraga kuri uyu munsi tugiye kwinjiramo wo gukomeza guhamya Yesu. Imana yacu nishimwe. Ariko ikintu kijya kimbabaza nganatekerezaho cyane ni uko abantu benshi bamukurikiye, Imana itugirire neza, ndetse bakaba bamukorera bataramenya uwo ari we. Nigeze kugera ahantu hamwe, bene data barabizi, turi kwamamaza Yesu, turi kuvuga imirimo yawo, mbabwira ukuntu Yesu ari Imana, yasize ubwiza yari afite mu ijuru, yemera kwambara umubiri w'umuntu, aza mu isi ari umuntu 100%, ariko ni n'Imana 100%, bari banteye amabuye. Amen. Imana itugirire neza. Yesu nashimwe cyane. Ariko nyamara Yesu yaje mu isi ari Imana nk'uko tugendera mu Butatu Butagatifu. Imana yacu nitugire neza. Haleluya. Hari ahantu hamwe nigeze kugera mu gihugu cy'Abayisilamu, gituwe n'Abayisilamu, hari imisigiti myinshi cyane. Igitumye mu gihe ibintu nabwo ngira ngo cyakwigishaho gatoya, ndi kugira ngo mvuge ku munsi wa Pasika turimo turegereza. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Abayisilamu cyane ntabwo bemera Yesu. Ni muri icyo gihugu haza umupasiteri uvuga mu za cadi iyo ngiyo, azabwiriza ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana, ababwira ku nkuru za Yesu, aho amaze icyumweru aricwa. Imana itugirire neza. Bishatse ko mu bantu benshi ntabwo baramenya Yesu. Imana ishimwe. Ariko ni Imana yacu yatubambira ku musaraba kugira ngo aka kanya mbega akazanga avuga Yesu tuba twicara ngaha tuvuga imirimo ye n'ibitangaza, ngo kuko akimara kugera mu isi umwenda wari ukingirije ahera watawudotsemo kugira ngo umuntu wese tugereyo agereyo. Imana ishimwe. Haleluya. Mu gihe kimwe Yesu yitegereje abantu, arabitegereza ngo abone ngo nubwo abigishwa be bamukurikiye ngo bari batarasobanukirwa, bataramenya n'uwo ari we. Imana ishimwe. Muri ijoro arabitegereza arababwira ngo ariko se ubundi mbona njyewe ubundi ndinde. Yesu ashimwe. Amen. Ngo njyewe ndinde, bamwe baramwitegereza ngo Eliya, abandi ngo Yohana Umubatiza, abandi ngo umwe mu bahanuzi, ahubwo ngo Petero ari ikimenyetso cy'Umwuka Wera, ahubwo ngo uri Kristo Yesu Umwana w'Imana. Imana ishimwe. Ngo Yesu aramusubiza ngo uraribwa Petero, Simoni wa Yona, ngo kuko inyama n'amaso ngo ntabwo aribyo biguhishuriye, ngo ahubwo ni Data wo mu ijuru. Aramubwira ngo zubaka itorero ryanjye kuko umpamije ngo kuri urwo rutare, ngo kandi amarembo y'ikuzimu ngo ntabwo azugarira. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana iduhe kugira muri ibihe bya Pasika twuzuye Umwuka Wera, tuzi Yesu, tumuzi neza, uwo twakurikiye tumuzi. Imana ishimwe cyane. Ariko ndi kumuvuga ngo mpita mpinda ubushyitsi cyane. Imana ishimwe. Haleluya. Ntabwo aribyo ntabwo navuze mushaka kuvuga, ariko iyo mvuze kuri Yesu mba numva mpinze ubushyitsi cyane. Imana itugirire neza. Haleluya. Iyo mvuze kuri Yesu mba numvishije mpinze ubushyitsi cyane, kuko ikintu kibabaje kandi giteye agahinda ngo kuko Imana y'Imana izabivuze ngo azaba ari kumanuka azaba mu bicu, ngo amahanga yose azamureba. Imana ishimwe. Ngo nabo abandi bamucumise ngo nabo bazaba bari kumureba, ngo ngusuriya ko twamubambye. Amina. Uriya muntu ko twamwicishije amacumu, ese ni wa wundi teza kingdom. Haleluya. Imana ishimwe. Niwe cyangwa siwe bazabazanya ngo se nguriya ngo niwe ngo cyangwa siwe. Imana ishimwe. Ntabwo ari ijambo ushaka kuvugaho, ahubwo ni ijambo rivuga ngo Imana yacu ishimwe cyane. Ibintu byose byakurwanyaga uyu munsi twegereza Pasika, Uwiteka Imana byice abiragize byose. Ntihagire ikintu kimwe gisigaye cyakize ku icumu, ahubwo byose none ahangaha Uwiteka ahindura imirambo irambaraye hasi. Ntihagire na kimwe gisigaye cyakize ku icumu. Muri iyi minsi turi kwibuka izuka ryiwe, kuko twamaze kumenya amakuru ko yagiye kuzimu agakandagira Satani. Imana ishimwe. Yarangiza akarwana nawe akamutsinda. Imana ishimwe. Haleluya. Yarangiza akamwambura imfunguzo agafungurira abana bari bafungiweyo. Imana ishimwe. Bishobora ngo ariho aracyakora, nawe yagiye. Imana iracyakora. Yesu nawe yagiye, nawe yaze mu gituro, yarazutse. Haleluya. Iramuduhaye izabura gute? Imana
yarazutse. Imana ishimwe. Ubwo yazutse nazura ibyacu ni ku ijambo rivuga ngo ibintu byose byakurwanya, ibintu byose byaguhiga, intambara zose warwanaga nazo